Yo. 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 Come on. Yo. Ines rero ukamubwira ukuntu bimeze, sinigeze murya se cyangwa mbimubaze. Urazi ko nshuti ari umurya kuva na mbere, njye kuba tuvugana nabitanje birasanzwe. Reka muhamagare mubwire ko warize kubera ukuntu mukunda cyane bikabije. Ahari aremera yuko yaguhemukiye, yemere kugaruka musubirane nka mbere. Nabonye Saturday mwana namanukanye. Komera nkinziga. Komera cyane sha Samu wimbwa sha. Amahoro rw'Imana gubane nawe. Uri twiteka sha. Jya wicara neza kandi murabikubwira ububwa bwawe ugiye wajya wigabanya, ntabwo umenya ko umaze gukura. Oya, nta hari ibyo gukura bijya. Uragenzwa. Ahubwo mva gahunda. Njyewe gahunda ni yuko wanshakira ibyo guha amazi. Ntabwo ngewe ubwo rero ntabwo uzi ikibazo mfite. Njye baranyirukana neza neza. Nawe se nuko? Yewe we. Reka nkwereke rero. Reka nkwereke ikintu cyakoroha. Njye nari napanze kuba namupfurika nkamupfurika bino bapfurika umuntu ukabimushyira mu isakoshi akajya kubaha. Cyangwa ibyo bintu ngira inama. Noneho rero njye kuko byanyobeye inama nakugira. Nabyo byashoboka kandi biranoroshye kuri kubitekereza. Ngira inama nkwereke uko tubitera. God have mercy Ahubwo upon rero us. mbashaka kuko uri umukozi wo mu rugo nanjye nkaba ndi ugundi, kandi ibyo bikaba byanyobeye kurusha wowe. Gira inama. Ako kantu niko. Gira inama nkwereke utuntu Ikiruta dukorera. ikindi tugomba gukora kandi kikarya kurusha ibindi byose byari. Aya. Ngira inama. Ubwo se ntunyumvira inama ngiye kukugira? Uragikurikiza, urabyemera? Ndabyubaha cyane. Urabyubaha. Ok, ubu ukuntu bimeze, ngiye kunjira inama, ngiye gira inama. Ngo nk'umuntu mukuru kandi nubaha cyane kandi nkanakurikiza ibyo ambwiye, icyo usabwa ni ukungira inama. Akazi niko numva agasaza ugiye gutunga wanze kungira inama wowe. Dore ko ntaho nabura agatekerezo nubwo ntabura inama. Ngambwira ku gatekerezo ako gatekerezo. Agatekerezo, agatekerezo, ngira inama. Gatekerezo nkujira inama ngiwe iyo bagiye kunyirukana, wowe ibyawe ntaho bikomeye, ngira inama. Wakeneye ko bibi. Oya. Mama ari mu rugo sha? Nawe uhari? Ngiye mu rugo nisanga isafuriya yanjye mwayikokoye ndagusatura, wabyumvishe cyangwa ko mbese waburiye? Reka njye mu rugo sha, reka nze njye kujya njye kureba nimbibura turabonana. God have mercy upon us. Mbega ubukoko buryoshye! Cyanayisize cyanayitomboye nigendere kitanisangira hano. No. Inyana y'imbwa irabukokwesha. Inyana y'imbwa inkokoreye isafuriya naraye nubitse, tumye ndwara umutwe. Ngo nimuze murebe ubwami bw'Imana burenda kumanukira muri izo misaraba. God have mercy upon us. Ya nyana y'imbwa Samu, aha hantu urabona havamo umuti. Samu nawe ndamubonye nta nama ze, nta nama ze. Buriya nawe mba ndi kumubona cyane. Nta nama ze buriya Samu nawe nje mba mubonye ya nyana y'imbwa. Biriya bintu ntabwo byajya byo kuroba nyoko. Ariko ndashaka amafaranga 400. Izamu ntaho yanyosha icyo ndi umuntu w'umugabo. Ndahindura ibitekerezo, ziriya nama zirabona. Yego Samu wamuhirimbiriwe. Oya shange, biriya bintu ngende kumva muri ngewe mu mutima wanjye ndi kubivuguruza. Ahubwo njyumva agatekerezo gashyashya nari mfite. Uri kureba iriya nyana y'imbwa, iriya nyana y'imbwa. Sha ntaho ari ugutukana mwana. Iriya ifite ibisatsi bihagaze. Ah, ntaho bihagaze nibyo bita dread. Nyine njyewe hari ikiraka mfite. Aya sha nawe ntaho ibyo nabyumva. Sha ntaho ari ukumutuka mwana, nuko aba ari akantu kaba kancitse. Ariko nyine ibyo ni ibintu biba bikaraze. Nta kandi gatekerezo rero, kiriya cy'ibisatsi nta yindi gahunda, ndashaka kujya kugikubitisha mu Bamasaye. Uri kuvuga nde? Ndahora sha nawe. Uri kuvuga? Ndashaka kugikubitisha mu Bamasaye bagikubitira 25, nabaha 5 nicyo nifuza kibasigaramo. Uri kuvuga? Cyashaka kigafata ibi byo kuki nta hari ukumwica navugaga, ahubwo hari ibintu nari napanze. Nakubaga inyuma. Rwose. Nubwo mwavugana. Zana. Hereza hano numve. Ni uyu muturu mwavuganaga? Kuvugana ibyerekeranye n'uko azakubwira. Icara hariya va. Kubera iki? Aha ngaha icara. Sha mwana ahora nawe. Icara vuba vuba. Ibyo bintu byanyu ni ukwiyenza mu bantu bari kwigendera mu mihanda. Icara wanuza wa muturu we. Icara vuba vuba. Hano. Urabona di? Kanze nkwe. Nze muhamagare nkwereke sha. Ubundi ushaka kwizanisha ibintu bya nimero kompoze. Sha! Mbere na mbere mbanje kubasuhuza mwebwe mwese mukunda kureba video za Smart Comedy Umucyo. Amazina yanjye nitwa Niyonkuru Nsabiyumva Diodo. Ari ubwa mbere ugiye kubana natwe kandi ukaba ukunda ibyo dukora, nkukuremo ingofero. Kora subscribe, like, comment na share. Funga nanjye mbabwire ibyiza nanjye maze kubibona bwa Smart, nanjye ubwanjye nataye akabando. Kurikirane, turabakunda cyane. Ciao ciao. Bye.